Mbacire umugani, mbabambuze umugani, n'uzava ikamugani azasanga ubukombe buguziritse ku mukamba w'inzu, agace karacuranga uruvu ruravugira za nyiramusambi irabagirana imanga. Kera harabaye ntihakabe, hapfuye imbwa n'imbeba hasigara inka n'ingoma. Ngiye kubagezaho umugani wa Nyashya n'ababo. Kera habayeho umugore n'umugabo bakagira abana babiri, umuhungu n'umukobwa. Umuhungu akitwa Baba, naho umukobwa akitwa Nyashya. Bukeye uwo mugabo aza gupfa. Hashize iminsi na wa mugore arapfa, abana basigara bonyine. Nyashya n'ababa bajya mu ishyamba, bakajya batungwa no gutega utunyoni. Umuhungu ashakira mushiki we akazu ko mu rutare. Umuhungu akajya ajya guhiga utunyoni, umukobwa agasigaraho. Umuhungu akaza nijoro, yaba atashye cyangwa atahutse akaririmba ati: Nyashya y'ababa nyugururira, mwana wa mama nyugururira, nisha akajeje nakawe nanjye, nisha agaturo nakawe nanjye, nisha agafundi nakawe nanjye, akanini karimo tuzakagabana. Mushiki we ati: baruka rutare baba yinjire. Urutare rukabaruka, akazana utunyoni bagateka, umukobwa yaba afite agafu akarika bakarya. Bwacya mu gitondo igihe cyo mu bunyoni, musaza we akabaduka akajya guhiga utunyamaswa two kubatunga, akica agafundi, akica udukwavu, akica agakware, bwakira agataha. Yagera kuri rwa rutare akaririmba ati: Nyashya y'ababa nyugururira, mwana wa mama nyugururira, nisha akajeje nakawe nanjye, nisha agakwavu nakawe nanjye, nisha agafundi nakawe nanjye, akanini karimo tuzakagabana. Nyashya ati: baruka rutare baba yinjira. Urutare rukabaruka, musaza we akinjira, bagateka bakarya. Bwacya mu gitondo agasubira guhiga. Bukeye haza igipyisi cyumviriza ibyo baba bavuga aririmba. Umunsi umwe kigerageza kumwigana, wa mukobwa ati: iryo jwi ko atari irya musaza wanjye. Aricecekera. Cya gisimba kiragenda, ariko ntibyatinda kiza gushobora kwigana baba. Nuko kiraza kirahamagara umukobwa ati: baruka rutare baba yinjire. Urutare rurakinguka, abona igipyisi kiraje ati: ye data we sogokuru, ukarangira utuyuzi tw'utudegede turakakudegeda mu nda. Sogokuru, ukarangira utuyuzi tw'impaza. Yego mukaka wanjye. Wa mukobwa afata ku ngo akaranga utuyuzi ati: rero sogokuru, urataruka rujya hanze ni urwawe, urataruka rujya mu mbere ni urwanjye, urujya mu rutara ni urwa musaza wanjye. Warupyisi iti: ndabyemeye. Nuko akaranga za nzuzi, uruyuzi rumwe rutaruka rujya hanze. Nyashya ati: ngurwo urwawe ruragiye. Cya gipyisi kiruka kijya hanze. Wa mukobwa ati: fatana rutare. Urutare rurafatana, umukobwa agumaho. Cya gipyisi kiragenda. Musaza we aza kuza nimugoroba, yongera guhamagara mushiki we uko asanzwe abigenza, undi aricecekera, agira ubwoba agira ngo ni cya gipyisi kije. Musaza we arongera arahamagara, mushiki we aza kumva ko ari we, abwira urutare ati: baruka rutare baba yinjire. Urutare rurabaruka, baba arinjira asanga Nyashya yagize ubwoba ati: nibite? Undi ati: ndeka hahaje ikinyamaswa kimpamagara nk'uko usanzwe umpamagara. Maze nti baruka rutare baba yinjire. Urutare rurakinguka, mbona hingiye igisimba. Ndakibwira nti sogokuru, ngo ukarangire utuyuzi tw'utudegede, ngo turakakudegeda mu nda, ngo ukarangire utuyuzi tw'impaza, ngo yego mukaka wanjye. Ndakibwira nti urujya hanze ni urwawe, urujya mu rutara ni urwa musaza wanjye, urujya mu mbere ni urwanjye. Noneho uruyuzi rugiye hanze, ndakibwira nti fata. Kiruka hanze, mbwira urutare rurafatana, kimbwira ko nikigaruka kizandya. Musaza we yirirwaho, yirirwana icumu n'umuhoro agira ngo nikigaruka cyice, ariko cyari cyabumvirije kimenya ko ahari. Agitegereza iminsi itatu nticyaza. Inzara ibishe ahinduka mushiki we ati: umenya ari ubwoba bwari bwakwishe. Nuko ajya guhiga utunyamaswa, igihe atarahiguka cya gipyisi kiragaruka kirongera kigana baba. Umukobwa agira ngo ni musaza we, abwira urutare ngo rukinguke. Agiye kubonabona hinjiye cya kinyamaswa, ati ntabwo ibyanjye birarangiye. Akibwiye ngo agikarangire utuyuzi kiti ntatwo nshaka. Gihera ko kiramurya. Musaza we aza kuza asanga cya gipyisi cyariye mushiki we, ahamagaye abura umwitaba, abwira urutare rurakinguka. Arinjira acana mu ziko, arabutswe mu rusenge rw'urutare ukuguru kwa mushiki we, akeka ko yahagiye kubera ubwoba, ariko akumva amaraso amutonyangira, arashishoza asanga ukuguru ari ukwa mushiki we cya gipyisi cyasigaje. Nuko arara aho aryama ataryamye, bucya ajya guhorera mushiki we. Amaherezo avumbura cya gipyisi, agiye kucyica kiti banza uce aka gatoke ukuremo nyogosenge nariye, ca n'aka ngaka k'iburyo ukuremo so wanyu nariye, tema n'iki gikumwe ukuremo mushiki wawe. Baba bigenza atyo, agikuramo bene wabo, agitera icumu aracyica, anyaga ibyo kwa cya gipyisi byose. Nuko araboneza aritahira ibyishimo ari byose. Si jye wahera hahera umugani wa Nyashya na Baba.